Ero nari ndavuze ngo noneho mara ngiye kuririmba bya serious ariko hari kibazo kimwe nari mfite. Reka twubika amacupa. Twegura inyandiko. Nka navaga mu rugo nabwiye abantu bose nabi ariko byari byavaga kuri Satani. Kandi ikindi kintu. Niba urakurikiranaga umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana gospel kuva mu myaka ya 2009 byanze bikunze indirimbo urayizi. Imwe mu ndirimbo zabiciye bigacika hano mu Rwanda igakundwa ku kigero cya nyuma gishoboka mu myaka 13 ishize. Uyu munsi singiye kuvuga kuri iyi ndirimbo ahubwo ngiye kuvuga kuri nyirayo Gaby Kamanzi. Ni umuhanzikazi w'ijwi ryiza bihebuje ufite igikundiro kidasanzwe umwe mu byamamare bimaze imyaka myinshi muri gospel hano mu Rwanda. Benshi bamufata nk'umwamikazi wa gospel kugeza ubwo mu mwaka 2016 yahimbwa akazina ka Miss Gospel. Uretse indirimbo yakoze zakunzwe mu bihe bitandukanye uyu mukobwa afite amateka menshi afite ubuzima bwe bwite abayemo utigeze ubwirwa. Wagiye umwumva kenshi mu bitangazamakuru abazwi impamvu adashinga urugo binagendanye n'imyaka afite ariko agasubiza ko ategereje umugambi w'Imana. Ariko se uretse ibyo mubwiye ni iki kindi muziho? Uyu Gaby Kamanzi mu by'ukuri ni muntu ki? Reka tumuganireho umubwire akantu ku kandi ku mateka yose. Wageze kuri Rwanda Today nitwa Oscar Dushime ngo ahe ikaze. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu turi kuganira kuri Gaby Kamanzi. Amazina yose ni Ingabire Gaby Irene Kamanzi. Yavutse ku itariki ya 12 Kamena mu 1981 avukira Rubumbashi mu ntara ya Katanga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Avuka mu muryango w'abana batandatu. Gaby si umucuruzi nta nubwo ari umutayeri ahubwo ni umuhanzi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana akabarizwa mu itorero rya Restoration Church Kimisagara. Gaby Kamanzi bivuga ko yakuriye itsinda riramya ikanahimbaza Imana worship team leader ryo muri iryo torero n'ubundi rya Restoration Church. Nyuma yo kuririmba akaba umuramyi w'agatangaza uyu mukobwa yaranizana minuza turaza kubigarukaho. Yinjira mu muziki bwa mbere hari mu mwaka w'1997 aho yatangiye aririmbana na murumuna we ndetse na mubyara we aho bari barashinze itsinda ryitwa Singiza ryakoraga cyane cyane indirimbo n'imbyino gakondo zakoreshwaga mu bukwe. Nyuma rero Gaby Kamanzi yaje kwinjira mu itsinda nari maze kukubwira riramya rikanahimbaza Imana ribarizwa muri Restoration Church Kimisagara. Aha akaba ariho yatangira urugendo rwe rwa muzika. Nyuma yo kurangiza kaminuza muri 2009 Gaby yanditse indirimbo yitwa Amahoro n'iyitwa Wowe Muremyi. Indirimbo yitwa Amahoro yarakunzwe cyane mu Rwanda irakinwa ku maradiyo yose n'amateleviziyo yarakiri mbarwa isabwa cyane mu zasabwe iracurangwa mu mabisi n'andi hose yahurira abantu benshi kugeza n'ubu iracyakinwa ku maradiyo. Yari indirimbo nziza koko gusa iyi hiti ngo si ibintu byamutunguye. Gaby avuga ko mu myaka mike mbere y'uko asohora iriya ndirimbo ubwo yari muri Uganda mu nama y'urubyiruko ngo hari umupasiteri wamuhanuriye ku munsi umwe azakora indirimbo ikaba hit kandi abantu benshi bakazayikunda. Gaby yizera ko Amahoro ayo ndirimbo umupasiteri yavugaga. Kuva ubwo Gaby Kamanzi yakomeje gukora umuziki we akora indirimbo nyinshi zitandukanye arushaho kwigarura imitima y'abakunzi ba gospel. Igihe cyose producer we Aaron Nitunga yazaga mu Rwanda bafataga amajwi hagati mu mwaka 2011 albumu yari yuzuye. Albumu ye ya mbere yagizwe n'indirimbo 11 akaba yarayise Ungirira Ubuntu yasohotse muri Kanama 2012. Dusubiye inyuma gato Gaby yakuriye mu muryango w'abahanzi harimo se umubyara mama we basaza be ndetse n'ababyara be. Afite imyaka 9 gusa Gaby nibwo yatangiye kugaragaza impano ye yo kuririmba. Kuri iyi myaka nibwo yatangiye kujya yigana indirimbo yabaga yumvise basaza be bacuranga ubwo ari mu mashuri makuru mu kigo cya Saint Esprit i Nyanza
nibwo yagaragaje cyane impano ye. Mu mwaka w'1997 Gaby yatangiye kuririmba muri Singiza Ministries nyuma yo kwakira agakiza. Mu 1999 yagiye mu itsinda ryo kuramya no guhimbaza Imana ryitwa Shekina, kugeza n'ubu aracyaririmo. Yatangiye kugenda afasha abahanzi banyuranye kuririmba indirimbo zabo kuko bari bamaze kubonamo impano n'ijwi bitangaje. Mu mwaka w'1999 yafashije uwitwa Remy kuririmba muri studio. Mu mwaka w'2001 we n'itsinda yabagamo bakoranye indirimbo na Aime Uwimana. Mu mwaka w'2002 nibwo yafashije Aime Uwimana kuri album ya kabiri. Mu mwaka w'2003 nibwo Gaby Kamanzi yasohoye indirimbo ye ya mbere yise Sauveur. Mu mwaka w'2004 yafashije umuhanzi w'umurundi witwa Willy Uwizeye kuri album ye ya mbere. Mu mwaka w'2005 afasha Richard Ngendahayo kuri album ye yakunzwe cyane. Si abahanzi bonyine Gaby Kamanzi yafashije kuririmba kuko abahanzi bose bakeneraga ubufasha bwe yarabafashaga. Impano ye ntiyagarukiye ku gufasha abahanzi gukora album gusa kuko no mu bitaramo binyuranye n'ibyo kumurika album zabo yarabafashaga, urugero nka Aline Gahongayire, Alexis Dusabe n'abandi. Gaby Kamanzi kandi yanakunze gufasha n'abarundi nka Apollinaire n'itsinda ryaho ryitwa Shemeza. Ikindi wamenya ni uko yanabaye mu itsinda rya The Sisters yarigizwe n'abakobwa bane harimo na Aline Gahongayire na Tonzi. Nkuko nigeze kubikubwira, uyu mukobwa ni intiti. Mu mashuri yisumbuye yize ubucuruzi n'ubucungamari commerce et comptabilité, naho muri kaminuza yiga icungamutungo gestion muri kaminuza yigenga ya Kigali IELTS. Mu mwaka w'2016 Gaby yitabiriye ibitaramo bitandukanye mu karere u Rwanda ruherereyemo harimo Uganda na Kenya. Yanabaye umwe mu bahanzi batanu bahataniraga ibihembo bya Groove Awards 2014 na 2015 muri Kenya. Mu bindi bihembo yatwaye muri kariyeri ye harimo Salax Award, Groove Award na Sifa Award. Reka noneho tuvuge ku buzima bwite bw'uyu mukobwa by'umwihariko ku buzima bw'urukundo. 1981, 2024, imyaka 43 iriheritse, Gaby Kamanzi nta kanunu k'umugabo cyangwa se umukunzi. Zigeze kuvugwa mu myaka yashize ko uyu mukobwa yaba ari mu rukundo n'umuhanzi nawe wo kuramya no guhimbaza Imana Patient Bizimana. Ni ibintu byavuzwe cyane mu itangazamakuru ariko aba bombi babyamaganiye kure. Igihamya simusiga cy'uko bitari byo ni uko Patient Bizimana mu mpera za 2021 yakoze ubukwe n'undi mukobwa wo hanze y'u Rwanda. Abakunzi b'uyu muhanzikazi benshi usanga bakunze kwibaza impamvu atarushinga niba yaba yarabuze umukunzi, dore ko yamaze kurenza imyaka imukura mu rubyiruko. Ibifatwa nk'aho kurengera ukurikije mu muco nyarwanda imyaka abakobwa bashakiraho. Inshuro nyinshi Gaby Kamanzi yakunze kubazwa impamvu adashaka umugabo ayibazwa n'abakunzi be cyangwa se n'abanyamakuru. Urugero, mu mwaka 2017 aganira na Radio Rwanda yahamije ko gushaka ari isezerano ry'Imana ndetse ko ategereje ko ayo masezerano asohora. Aseka cyane, yavuze ko abakunze kumwibazaho bakwiye gutegereza igihe cyagera akazabamenyesha. Ku kibazo cy'uko imyaka agejeje ariyo gushaka, yagisubije muri aya magambo: njyewe ndi ingaragu, ntabwo ndashaka. Abajijwe igihe ateganya kuzashakira, aseka cyane yarasubije ati: ibyo ngibyo ni Imana ibizi. Ni Imana ibizi rwose. Iyo dosiye twayirekera Imana, Imana ikankorera ibyayo ibyishaka. Nanone mu mwaka 2021 nabwo yari muri studio za Keti Radio. Icyo gihe noneho bwo yasabye ko abantu bahagarika kumushyira ku gitutu cyo gushaka umugabo. Gaby yavuze ko atazongera gusubiza ibibazo bijyanye n'ubuzima bwe mu rukundo, asaba ko abantu barekeraho kumuhatira gushaka umugabo kuko yumva igihe kitaragera kandi akaba agifite ibyo ahugiyemo. Uyu muhanzi uririmba neza cyane yabaye nk'uhinduka ubwo ari mu kiganiro muri Keti Radio, Radio ya Kigali Today, hari kuwa gatatu tariki ya 14 Nyakanga 2021, ubwo umwe mu bari bakurikiye ikiganiro yaramubajije igihe ateganya kuba yashinga urugo akagira umuryango, na cyane ko yamaze kugera kuri byinshi mu buhanzi bwe amaze n'imyaka. Mu gusubiza yagize ati: abantu bagombye kureka kujya bambaza niba mfite umusore cyangwa umugabo dukundana, kuko ibyo numva ari iby'ubuzima bwite bw'umuntu. Igihe nikigera bazabibona ku mbuga nkoranyambaga, ariko icyo nitayeho cyane ni umuziki wanjye. Mu by'ukuri numva ndambiwe abantu bangiraho igitutu cyo gushaka.
nakira ubutumwa bugufi buri munsi bw'abagabo bansaba gusohoka na nimero. Mu bantu bagiye babaza Gabi impamvu adashaka umugabo, ngo hari n'abateraga intambwe bakamusaba urukundo bakeka ko yaba yarabuze umugabo mu buzima bwe. Icyakora uwo muhanzikazi we avuga ko ibijyanye n'urushako ari ubuzima bwite bw'umuntu. Ngayo nguko ngibyo ibyaye Ingabire Irene Gabi Kamanzi, umwe mu bakobwa bamamaye cyane mu muziki wa gospel mu Rwanda ndetse bakunzwe n'abatari bake. Ni nansoresha ikiganiro cy'uyu munsi. Wakoze gukurikira Rwanda Today. Nitwa Oscar Dushime. Nawe utaha, Imana ibarinde.